Kanongera mbaye kaze kuri Host TV show nizere kumeze neza cyane turacyari mu gikoni tugiye guteka uyu munsi tugiye gukora potage ngiye kuva natangira gukoresha potage mu buzima bwanjye niyo numvise ya mbere nk'umuti munda iyo umaze kuyinywa nibuje ugira ibibazo byo kugugarara bya indigestion n'umuti nabikubwira n'umuti kandi iroroshye cyane iraryoha oya sinzi ukuntu nayisobanura iraryoshye pe uraza kuza kureba uko ngiye kwikora ni ibintu byoroshye cyane ni ibintu biboneka ni ibintu buri muntu wari wese yabasha kubona hanyuma nawe uzayigerageze uzambwira iraryoshye kandi ndabizi neza kuzayikunda ikaze rero kambere ko ibyo tugiye gukoresha mfite igihaza iki ni igihaza kagahaza kakandi kumuhondo kaba kangana gutya niko rero ngiye gukoresha mbese ni mwene tuno nuko nagahasi niko rero ngiye gukoresha ngiye kugakata tuduhaza mu isoko bakunda kuvanga n'utwabana n'abantu bakuru bakoresha nimuka twime namwe nta kibazo ugakoresheje ntago karanaryoha cyane ngira ngo niyo mpamvu batwita utwabana hari karyoha cyane noneho rero muri no potage ho biba ari ibindi njya gukuramo bino bishyira muri puberi hano rero mfite n'ikirayi nacyo ngiye kugikatamo nk'uko murundi nka se igihaza wala mfite kandi na karoti nawe njye kwikata kambe ndeshyeye ibingibi banze twabivyo dushyiramo ubundi nibindi ndabikatiraho nabyo mbibereke ngiye gukoresha butter nubundi n'utayifite buri munsi ndabivuga iyo udafite kimwe nago bikubuza gukora iyo nteko ibyo bintu ushaka guteka iyo udafite kimwe ukoresha ikindi uzakoresha margarine cyangwa ukoresha amavuta byose birashoboka ngiye biterwa ubwo n'icyo nshaka muri iyo minsi cyane icyo mfite ngiye gukoresha rero butter hanyuma ngiye kubanzamo igihaza nicyo wabanza nicyo ari cyo cyose nta kibazo rwose wow. Kimeze neza
kagaza kararyoha pe hanyuma nitekiramo nibirayi nakoresheje kirayi kimwe nago hano ukeneyemo ibirayi byinshi nshyiramo na za karoti nayo nimwe ukase nabibonye hano mpafite ibitunguru na tungusumu ndetse na ginger nabyo ngiye kubikata mbishyiremo hanyuma na twa tungurusumu ntukate Nu mai bună. Animal, haide la acuma dutunguru. Să văd când mi dutoi. Ibitunguru tubishyiremo voilà ubundi tubivange urabona ngomba kongeramo nk'indi bata nkeya kugira ngo bifate irangi ngo bifate kandi kasura neza ngiye kubirekaho rero umwanya mutoya ariko ndabanza nshyiremo umunyu na turmeric nicyo kirungo cyonyine ndi gukoresha na black pepper ntayo kabisa uyu munsi ni turmeric gusa nu, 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 nu,
Unde cuvine ca ho, mi-o cam ceea ce am hiviri. Unde. Trebuie cu avizul să cu avis. Aia, ca trebuie cu nu. Oh, wow. Urabi vanga neza ku buryo nyine byenda kumera nkaho byenda gushya nkuko nyine ubundi rero kugira ngo bitaza kunshirirana nshyiramo amazi ndi gushyiramo amazi nkuko nguko undi turindire bishye nta kindi mu kuyibiza rero ino sosi nemubwe ngo nta kindi ariko ni normal ngiye kwishyiramo urayironga neza hanyuma ukayirambikamo nkuko ngo kunyene hanyuma bigashyana isosi yawe cyangwa se no potage ki bishya birimo nyine iyo mpumuro ya abantu babyita ukuntu bitandukanye bamwe avuga romari abandi akavuga te ukuhita iyi ngiyi reka turebe bya bindi byose twashyizeho urabyibuka uko bimeze oh la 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 urabibona birahumura neza bafungura neza neza umwuka wabyo ugahita ugukubita bo uko nguko rero bimeze byahiye ikindi kintu nigeze nshyiramo ni biriya nk'uko mwabibonye iyi romari ngiye kuyikuramo ubundi ibindi mbisike nta mata nta creme fresh umukungu ku byonyine ubu rero ikintu ngiye gukurikizaho ngiye kubishyiramo hano muri no blender ndashaka kubisya ubundi ndebe ukuntu ino sosi bimeze no potage igihaza ibimeze nimba ujye ugira ibibazo byo kugugararirwa mu nda ndayikurangiye nk'umuti niba wakumva itakuryoheye ariko uzayimwe nk'umuti uretse kumumbwira ko itakuryoheye uzambwire wakurikije ibintu byose nakubwiye wakagombye kuba washyizemo nta kuntu itaryoha wala tugiye kuyisya rero okay reka tuyisukemo hano isafuriya ubundi turebe bana we ntabwo mushobora kumva uburyo ubwiza bwayo murayibona ukuntu potaje yacu imeze nta mata nta creme fresh niyo yonyine nyine na biriya byose naberetse iraryoha pe iraryoha cyane voila kambumvira ukuntu imeze mbabwire nubwo mbizi kuko ndayikunda pe nyikoresha rero inshuro nyinshi njyewe nako mu rugo twese rero dore ngiyi ya potaje yacu iryoha pe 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 dore nuko ibimeze birashyushye cyane rero sinzi ko ndibuze kubasha kubumvira neza umva iraryoshye kuba kwishyushya cyane reka mbeke nze kuza gukomeza nyuma
imaze guhora mu gatoya ariko iraryoshye cyane namwe muzayigerageze ndabizi neza ko muzayikunda bye rero ukomeze kugira ibihe byiza nyagasana komeza barinde bye.